Mu kugera mu rugo rw'uwitwa Batamuriza utuye mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Bukomane, twasanze abaturage bahuruye bashungiye uyu murambo w'uwo bakunze kwita Makobwa, warugaramye ku irembo rye ndetse akikijwe iruhande rw'ibitoki. Bivugwa ko ngo yishwe n'abaturage ubwo yaraje kwiba ibitoki by'uyu muturage. Bamwe mu bari basanzwe bakora akazi ko gucunga ibitoki umunsi ku wundi basobanuye uko byagenze kugeza ubwo uyu musore ahatakarije ubuzima. Mazina yanjye banyita Kanyiganje Cedric, kaba dutuye mu mudugudu wa Gakire, umurenge wa Gitoki, akagari ka Bukomane. Tukaba twafashe umujura, bari batatu twabarwanyije, dufatamo umwe arirukanka, tuvuza induru, abaturage baradutabara. Bamaze kudutabara bajya guhinga, baraza barakubita. Bamaze kumukubita, tubonye n'ubundi buke turavuga ati reka tumuzane tumukora hahe. Tumugejeje hano mudugudu ahageze, naye twari kwamanje kumuhamagara telefone irabura. Yahageze nawe bucye ari kumwe na nuza n'umunyesebo. Amaze kuhagera yahageze haciyemo nk'iminota 10 ahita apfa. Ndumva nta kindi. Bamwe mu baturage bari bahuruye bakomeje kuvuga ko babangamiwe n'ubujura bukorerwa muri aka gace, dore ko ngo bamwe basigaye bitwaza ibikoresho bimwe na bimwe byo mu rugo kugira ngo batabyiba. Ku rundi ruhande bakababazwa n'uko n'uwo babashije guta muri yombi ngo bucya bakabona yagarutse ndetse ari kubigambaho. Ubu nkubwiye ko hari abantu ubu tuvugana agenda agapakira imyenda agaheka ibaga ukagira ngo agiye isafari, kandi ari ugutinya kuyisiga mu nzu kuko urayisigamo ntuyisange. Ihene zo baraza bakabaga inyama bagapakira rwose bakagusigira uruhu n'umutwe. Ibitoki byo twaravuze bakamutwara ngo ni igitoki bamugeza hariya hakurya, ukajya kuvaya yagutanze muri karitsiye. Ibyo bintu twaratatse twavugije induru, noneho nabo kandi nta miyaga badushyiriramo. Iyo bagufashe nawe bakurangiza, kuko ubushize bwo hano hari nko mwirimbukiro imyigaragambyo, wagira ngo nta buyobozi bubaho. Bagatangira abantu ku muhanda ku manwa y'ihango igare bakarifaka, ukagira ngo turi muri leta yacu. Ubuse ibitoki bitandatu urambwira ko yari yabyibiye inzara, ko abajura noneho bigeze bo, noneho barabafunga bagaruka bakanabigambaho bakajya bavuga ati kwatashye n'ubundi ntacyo leta yadukoraho. Bo barataha bakanaza bakigamba, barabafunga bakabafunga ukwezi kumwe cyangwa ibyumweru, banagaruka n'ubundi bakavuga ati tuzakomeza umwuga kuko ntacyo badutwara. None na polisi ijya kubapakira bati barangiana ati sejo se nkaba nagarutse, ati ariko kabangiana ati ejo nzaza mbereke. Ubwo rero sinzi icyo leta izakora n'Imana ikigomba gukora. Birarenze. Ku rundi ruhande bavugaga ko ngo badashyigikiye umuco wo kwihanira, ariko nanone ngo bitewe n'uko ngo babajura usanga barabateye uburakari, akaba ari byo biba intandaro yo gutera abaturage kwihanira, ndetse rimwe na rimwe ngo bikaba intandaro yo kuba bamwe muri bo bahasiga ubuzima. Yego, nta tegeko ririho ryo kwihanira, ntaririho muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, iryo tegeko ntaririho. Ariko kubera abaturage bazengereye n'uburakari baba bafite, ntabwo ari ukuvuga ngo bafite umwanzuro wo kuwo bazajya babona ngo bamukubita apfe. Oya, ntabiriho muri uno murenge wacu no muri aka karere ka Gatsibo ntabiriho. Ikiriho ni ukuba baba ari uburakari, kandi ngira ngo urabibona uriya muntu uko angana nawe agufashe yaguhitana utagerageje kwirwanaho. Uyu murenge wa Gitoki bitewe n'uko atari ubwa mbere hagaragaye umurambo, ndetse bikavugwa ko ngo ari abaturage bihaniye, byatumye twifuza kumenya niba inzego z'ubuyobozi haba hari ingamba zihariye zafashwe. Gusa yaba umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Bukomane nk'umwe mu bari batabaye yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru, ndetse tugerageje no kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitoki, nawe tukimuhamagara yatubwiye ko ari mu nama dusaba ko twamwandikira ubutumwa bugufi. Gusa guhera ubwo ubutumwa bugufi mwaye ntiyigeze abusubiza, ndetse no ku murongo wa telefone ntiyongeye kutwitaba, ibigaragaza ko nta kintu bifuzaga kuvuga kuri iki kibazo. Ndi muri nama bakoresha mesaje.
Ibi byaje kurangira umurambo wa nyakwigendera imodoka y'akarere ka Gatsibo ijira utwara, ndetse n'abo basore babiri bari basanzwe bakora akazi ko kurindura urutoki inzego z'umutekano zirabatwara. Ariko abaturage bari basanzwe bazi uyu nyakwigendera bavuga ko yari asanzwe akora akazi ko gutwara abantu ku magare ibizwi nk'ubunyonzi, ariko nanone ngo bakaba bari basanzwe bamuziho ubujura, dore ko ngo hari hashize n'igihe gitavuye muri gereza n'ubundi akurikiranyweho icyaha cy'ubujura. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Aramaze yo muri mazi atugiraho ingaruka nyinshi cyane, abasa nabi akadutera indwara nyinshi cyane zitandukanye, bityo bigatuma dukora urugendo rurerure nyine. Aba ni bamwe mu banyeshuri bo mu kigo cy'amashuri cya Gakoni Adventist College mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Bavuga ko kuba muri iki kigo cy'amashuri bigamo nta mazi bagira bituma bajya hanze kuvoma amazi y'ikiyaga cya Muhazi, ibyo bagaragaza nk'imbogamizi kuri bo. Nyine ikibazo cy'amazi ni ikibazo kitubangamiye cyane, kuko umuntu ajya ava muri class ananiwe, nyine wa mwanya wo kwitegura umuntu asubire muri etide nyine ajya manuka ajya gushaka amazi, nabyo nyine bikatubera imbogamizi. Nyine nko muri Muhazi akenshi dusangamo inzoka, n'igihe nyine iyo watinze kuza kuvoma hazamo imvubu ukadutera ikibazo. Nyine rimwe na rimwe amazi nayo anadutera n'indwara, kuko yaba asa nabi wayoga ugasanga umubiri wawe ntumeze neza. Nyine urareba kuza kuvoma uri wenyine, nyine uba ufite ubwoba, hano ni mu gihuru uba ufite ubwoba wenda ko bagufata cyangwa se wahuramo n'inyamaswa runaka. Inzoka nyine hari igihe uzisangamo ziri mu mazi, hari igihe nyine zakurya nyine ugasanga biguteje ikibazo. Nawe hano nyine muri aka gace zose zirahaba, hari izi nyagasozi n'iziba mu mazi hose tuzisanga. Nka saa sita izuba ryavuye cyane icyo gihe ziba zagiye gushoka. Aha ngaha nyine ku kigendanye n'amazi ni ibintu bigoye, tukiza hano mu wa kane nsanga nyine n'amazi aba mu kigo, ubundi tubona habamo nyine ibigega, tubona amazi mu kigo iyo imvura yaguye. Ariko yaba itaguye tukajya kuvoma kuri Muhazi, urabona nyine ni urugendo rurerure, bisaba nyine umwanya munini kugira ngo umuntu abe yasubira mu kigo. Natwe nk'abanyeshuri ingaruka bitugeraho hari ukuntu nyine muri Muhazi haba hatari amazi meza kuyakoresha, nyine nkatwe hari ukuntu wenda mu kigo kugira ngo umuntu abone n'amazi yo kunywa biba bigoranye nyine meza afite isuku cyangwa se no koga. Kandi no muri Muhazi haba harimo ibintu by'amafi, ibiki nyine, ibintu by'ibinyamaswa, urabizi ntabwo Muhazi itemba, biba bigoranye nyine kugira ngo tubone amazi meza, ariko dupfa kuyakoresha uko ari. Inyota iramwica nyine birumvikana, ariko nk'ubungubu iyo imvura yaguye wenda mu kigo harimo amazi y'imvura uriyeranje ukaba wananywaho tu. Aramaze yo muri Muhazi atugiraho ingaruka nyinshi cyane, abasa nabi akadutera indwara nyinshi cyane zitandukanye, bityo bigatuma dukora urugendo rurerure nyine. Ni ikibazo cyane gikomeye, mwatuvuganira amazi akaza mu kigo bikatworohera. Nyine bajya batubwira ngo mu kigo ibigega birahari, mugiraho ingaruka cyane akicwa n'inyota, bityo bigatuma anywa ariya amazi mabi aba adasa neza. Bakomeza basaba ko mu gihe babona amazi meza muri iki kigo cyabo ko byabafasha no kunoza amasomo yabo. Dusoje dusa nk'abasoje twebwe abasikisi, ariko nyine nka barumuna bacu nyine mu rwego rwo kubavuganira ikigo cyazagerageza buryo kikizana amazi. Urabizi n'abantu bahanga muri aka karere nyine bagerageza kuza kuvoma hano kuri Muhazi, ni urugendo rurerure, nkamwe abanyamakuru mwazatuvuganira bakabasha kutuzanira amazi nyine yo gukoresha. Icyifuzo nyine ni uko mwadusabira bakazatuzamura amazi mu kigo. Amazi abamo iyo akenshi nyine wenda iyo tugize umugisha imvura ikagwa dukoresha yo mu bigega Gakoni Adventist College. Byanyorohera cyane nkajya no muri prepa hakiri kare, amazi ambaye hafi atari gukora n'urugendo rw'aka gasozi. Nyine byanyorohera bikamfasha kujya kwiga hakiri kare nkakora prepa nyine, bityo nkababyaza umusaruro. Icyivuze ni uko mwatuvuganira amazi akaza mu kigo. Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'abanyeshuri ku murongo wa telefone twavuganye na Habyarimana Phineas, umuyobozi w'ishuri rya Gakoni Adventist College, atubwira ko iki kibazo kiriho ariko ko muri iyi minsi bagiye guhabwa amazi meza.
hariya muri rusange hari ikibazo cy'amazi ariko nabonye WhatsApp yatangiye kuyatanga kandi sabasha kutugeraho kuko ikibazo tugiye kugisohokamo oya ntabwo bavomera ikigo bajya kwimeza bajya kuyakumesa ariko ubundi dufite ibigega bihagije dukoresha n'ikigega ibigega bigera mu icumi dukunda gukoresha amazi y'umureko ariko nanone bafata ibintu muri weekend bakajya kumesa kuri muhazi naho mu guhangana n'icyo kibazo ikintu twakoze twaguze ibigega byinshi kuko dufite ibigega birenze icumi ku buryo iyo imvura iguye amazi yose turayafata niyo dukoresha. Ikibazo cy'ibura ry'amazi muri bimwe mu bice byo muri aka karere ka Gatsibo si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ariho usanga hifashishwa amazi y'ikiyaga mu gihe ngo gitegerejwe umushinga mugari uzatanga igisubizo cy'ibura ry'amazi muri ibi bice nk'uko byari byatangajwe n'umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ka Gatsibo Janvier Kamanzi BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda.